Cyakora Keti. Ngo bimaze iki? Ahubwo se bari bageze ngo ugiye kuba umukozera? Ariko nyine tugomba kugira nawe umushinga dukore nawe. Uwo mujyamo wawe utari kuza, akanga kuza muruzi. Nyine nkajya nirirwa nishyuza, ndi no kwirira amandazi. Ubundi ibyo ufite nka byose hasi byose byose, nta n'ikindi kibuzemo n'utu turinete tugure mu kanwa. Kuramo sha. Ibintu bihaye byo kwambura abantu, uretse bantwariye telefone, mva bizabahagama ibyanjye byo. None se mwana wawe, ugiye kwa muyobozi? Wowe ugomba kujyayo. Oya, ndabarega. Ugomba kubarega kubera ko iki gihugu cyacu umuco wo kudahana. Umva. Barege. Babazi ngo mwene muzengo warya ibyanjye, umva bizabahagama biriya byo. None se mwana wawe, kwamba agashati kadateye pasi, ntabwo uzi ko ugiye mu buyobozi? Ake amapasi se, amapasi, njye ikibazo mfite niyo najya nambaye ubusa. Oya. Ariko njye nkajya kubarega. Wowe ugomba kubarega nibyo. Umva. Barege. Abe kuwa mbere, Nibyo. abe kuwa kabiri, abe kuwa gatatu. Babahane kubera ko iki gihugu mva bazafata n'abana b'abakobwa. Umuyobozi yihe ibyo kunjya muba afite abamukuriye. Nibyo. Nawe yanga kunyakira njya ahandi. Wajya ahandi Umva. tumva ahubwo twahamagara n'ahandi. Ibintu mu byanjye barenze. Birabahagama. Nibyo, bagomba kubizana, ntabwo babyana ngo bihere kandi dufite leta y'ubumwe n'ubwiyunge. Pasi si pasi, ntacyo, gutya se gutya. Nta kibazo. Gutya nta kintu. Nta kibazo, Nta kintu nta kibazo. bitwaye. Igende. Ariko mama, Karame. bari bananyisha ariko. Bakwica. Umva. Bakwica. Uzi kubona umuntu nkanjye wize ufite akazi bankuye n'ibintu Ntibishoboka. byose, nicaye hasi Ntibishoboka, ibyo meze ntabwo byashoboka. nk'umujura. Reka da. Ku butaka nicaye, banyambura, bankuramo imyenda. Nkawe udafite aho uturuka, umva. Umva. Ntabwo byacira aho ngaho niba ariko bimeze. Tutabarese. Umva, tugomba Akari kubarega. agasuzuguro, ntabwo arakirwa. Ahubwo umva, nanjye ngiye kwambara inze nguherekeze, tugende tujyane, ahubwo mpamagane na mama ntuzi. Oya, nta kibazo, sigara, ngenda jya ngenda. Mana yanjye, ibyo ntabwo bishobora gushoboka kubera yuko bantesha akazi kanjye, batumye ntajya gukora butike yanjye ndayisize. Ubu se urumva byacira aho ngaho? Ntabwo byacira aho ngaho. Si ibyo gusa, buriya kunyambura n'amafaranga batwara nkakorera ndi. Ariko se Marina, biriya bintu wakoze ni ibiki? Ukifata ukazanira umutipe ngo woze ibyombo, ese ubundi wabitekerejeho ute? Keti, biriya ntabwo birenze. Kandi ikindi, njyewe mba nshaka no gutesitinga umuntu, kumva njyewe namuha amasahani kweri, aho nshaka kugira ngo ndebe basi se yabyakira ute, nta nubwo ndi gutuma byoza. Kwari ukumukinisha ko wabonye ko ari ba bandi birirwa ku muhanda, biriya ntabwo yabikozwa. Mbese ntizantesha mutwe wabwiye? Ii. None se mani, reba igihe waze ntabwo twe twatemberana. Uzi twaza kubisaba mama we natwara ko twajya hanze, ukunda no kwikundiye. Arega Keti, nta kibazo gutembera, sibyo se? Ahubwo akankwereka, sibyo? Mama wawe nukomeza kumukorera ibintu byiza, ugaragaza ko wahindutse, wabaye umwana mwiza, nta na kimwe azigera kwima. Gutembera tuzatembera iwanyu, turyoshye nyine nk'abandi bakobwa bose. Sha, gusa cyagiye inama wangiriye zangiriye akamaro. Sure? Sha, ni ukuri narabikunze cyane. Wabishyize mu bikorwa se? Sha, buriya ni ukugerageza kuko namenyera abasore cyane. Ariko ukunda abahungu. Umva sha, urabyumva. Gusa nyine ujye wowe ubakunda, ariko nyine ugira uburyo bitwara, nta kibazo. Cyane, ngomba kwitwara neza, ubundi nkabigendamo gakeya. Ariko mama wawe yarakuje cyagiye kabisa. Aranyishe, riganyisha kuzabona umugabo vuba riga. Akubundi Keti, ko njya numva ngo abahungu baraza iwanyu buri munsi ngo baje kureba, ko ni nabo nanduza Keve hari umukobwa waje kumusura? Keve ewe, uraba wagira ngo akora ibintu yihishe, sinabona umukobwa kabisa aza kumusura, iza zikina mu ibanga. Uriya mwana ni umunyabwenge kabisa. Keve ni umuhatari. Bite? Ni byiza. Umva igiparu mwagiteruye, Keve se muri kumuvuga hirya? Ntacyo nyine, ni uko twamuganiragaho nka musaza wacu, ibintu nk'ibyo. Nyine buvuze bya Keve, ndibuka bya wa mushinga. Muzi ko nawe asigiye ikintu bita umukoro, ngo wese asigara atekereza, twumve ko twanoza umushinga wacu ugeze kukize. Sinakubwiye ngo twicururize alimentation, njye nirira amandazi, ninyweye n'amata na biswi. Ariko Keti yawe, ariko wajya gukomeza gutekereza nk'abana, ubu uri kumva kurya amandazi ukanywa amata ari byo bintu byaguteza imbere cyane? Ahubwo ukamubwira, sibyo, twakora ibintu bitwungura, undi mushinga mwiza bizatuma uhora ubona ya mandazi, kuko ushaka kuyarya akarangira. Keti ndamumenyereye rega, nta wundi umushinga we ni ukurya, umushinga ni mu duhungu, n'ibyo by'imishinga ye wose wabonye bya bindi byo twakomeza. Turashaka we Rugigura. Yes sir, boss. Iracyarimo sha. We. Go. Yego boss. Wowe nizeye sha. Yes sir boss. Wowe nizeye. Yego boss. Sureba. Yes sir. Tugiye kujya tugenda. Yes sir. Ko bimeze boss. Room. Yes boss. Ubushize bari banyishe. Mwibuka ka gasore? Yes sir. Yes sir. Kamwasohoye mu kabari. Yes Yes sir. sir. Bakibuka. Yes sir. Bakibuka. Bakibuka. Nahuye nako kari kanyishe. Rukumva? Ntabwo ngomba kubasiga. Aho Yes, ngiye sir. hose tugomba kujya. Yes sir. Urumva? Yes sir. So, urumva? Yes sir. Mbona uhagaze mu mugore sha. Ubushize mwakoze akazi. Subire. Yes sir. Ko mugomba kubikora. Yes sir. Kandi ndabashimira. Yes sir. Urumva? Yes sir. Arambeshye. Njye narihanye kabisa ntabwo ngikunda abahungu cyane. Ibyo byaba ari byo byiza kwihana kwawe se ko aribyo byishimo byanjye mwana wanjye ugira ngo umva byananshimisha. Ahubwo rero reka turebe ikindi kintu nshaka kubabwira. Murabona ko ndangije kwitegura. Ubu rero murabona ko igihe cyo gutanga mituweli kirageze ndetse cyenda kuturenga. Ubu ngiye gutanga mituweli. Ariko uzi ko ari byo tanti, tugomba kwishaka mituweli hakiri kare. Ahubwo se inaha bayishyurira hehe? Uburyo bwo kwishyura mituweli rero ni bumwe mu gihugu hose. Ubu ndagenda ndekarare, nimara kudekarara najya ku mu agenti, najya kuri banki, ubwo mpite nishyura bibe birarangiye. Ariko uzi ko ari byo. Ahubwo nigeze no kumva nuko byanciye mu matwi ntabwo nabyumvise neza ngo usigaye wishura ngo noneho ugahita wivuza ako kanya bidasabye kwa kwezi twategerezaga. Mbere uzi ko umuntu yishyuraga agategereza ukwezi, ako uyu munsi uramara kwishyura mituweli ako kanya amafaranga wabona mesaje kugaragariza ko yahageze, ugahita ujya kwa muganga rwose ukivuza bigahita birangira. Sha ni byiza pe, u Rwanda tugeze kure mu iterambere. Erega ikoranabuhanga nkamwe bato nyine byaramamaye hari ukundi se nuko. Mama wampaye agahushya kujya gusura umwana twigana. Agahushya? Ugiye gusura umwana? Yego. Ni umukobwa w'inshuti yanjye. Rahira ko utagiye guca izindi nzira. Ariko se mama, sinakwiye ko nagikunda abahungu cyane. Erega narahindutse ntabwo wabyumva. Sha byanshimisha. Okay, ntacyo noneho genda. Ariko uze kubankwa kugira ngo undi mwana atagira ate aticwa n'irungu. Uhita ubanguka vuba vuba nanjye reka mfate isakoshi njye kwishyura. Murakoze mama, ndagira vuba. Aho Kate, mbwiza ukuri. Bana ntabwo ubeshe mama wawe. Ugiye gusura umukobwa koko? Tubwizanye ukuri. Kumva nabeshe mama wanjye. Ngiye gusura umukobwa w'inshuti yanjye twigana. Erega ararwaye. Sha Kate ntabwo nkwizera cyane. Ndumva bitageze ku mutima kabisa. Mva nkubwire rero, unyizere cyangwa ntunyizere. Gusa ibyo navuze nibyo. Nabyivangamo cyane gusa ugomba gukurikiza ibyo nakubwiye niyo waba ugiye n'ahandi. Wenda kuba umushahara sha. Urumva? Umushahara wanyu wenda kuza. Yes sir. Urumva? Yes sir. Ninde uhamagaye sha? Uraguhamagaye boss. Ninde? Allo. Alo chéri, Meze bite? meze neza. Biracamo. Twabura Biracamo. Biracamo chéri wowe se. Nanjye ntaribi. Ko ukumbuye se nze ngusure ko mbonye umwanya. Uri he? Nanjye hanze nyine tunasohotse. Wasohokanye nande? Oya nasohotse hanze nasabye agahusha nashakaga kugusura. Okay. Banguka. Urakoze ndaje. Sawa. Eh. Akazi sha. Yes sir. Urumva? Yes sir. Urumva? Yes sir. Oh. Yes sir. Urumva? Yes sir. Kuramo intebe hari. Umwana ataza kungura. Yes sir. Iravuga. Oh. Yes sir. Ku rugi hari. Genda ukabe hari. Ikintu cya mbere kimbabaje ni ibyangombwa batwaye, irangamuntu, ya karita mbikurizaho, license yanjye, ibintu byose barabitwaye. N'ibyangombwa n'irangamuntu barayitwaye, uzabona indute? Indi uzayibona gute kuko mwana wa? Biragoye. Kumva ari ikibazo Ariko ni gikomeye. ikibazo, ariko niyo mpamvu ngomba buriya kubarega biriya birara bakabica muri santire. Njye nicyo kintu cya mbere nifuza. Nibyo, ako kantu, icyo kintu uvuze ni sawa, kubera yuko genda noneho. Reka ngende. Nugerayo Inyuma umenyeshe. Inyuma ameze gute? Inyuma urabona se harimo utuntu, ariko ihangane. Okay, ntareka. Ihangane ugende uko ugiye mu buyobozi, nta kibazo, nta muntu naba ukwitayeho. Reka ngende. Nta muntu naba uri kukureba. Reka ngende. Niba kwakira rero mwana wanjye, umpamagare kuri telefone nkwereke icyo gukora. Ndajya nkumenyesha. Umenyeshe, ntubyihererane. Ntugire ikibazo. Kandi nzi ko barakwakira. Ndabare umva. Ubwiyunge ndayizeye. Njyewe ubu naraye ntasinziriye, ndabareka. Barege, barege. Ndabareka. Kanjye- Bagezeyo. Ndabareka. Umva mura, uretse iyo bagira agapfukamunwa. Kanze nkazana. Nanataye umutwe, kanzanire. Akira, Uzi ko nari nkibagiwe baho? Ntabwo wasohoka hanze nta gapfukamunwa ufite. Yaba nari nataye. Kandi uri n'umuganga. Nataye umutwe. Ihangane mwana we, ihangane, barabikemura, birakemuka. Sawa. Umva amaserefoni yaka, bimeze bite? Shise ngusuhuje. Reka reka. Gusa nawe ngukumbuye cyane. Nsubije se mwari umwumve buriya? Ni ukuri ngusuhuje neza. Yaba. Ndetse ubundi se chéri, ko mbonamo hano nta ntebe zirimo? Intebe? Ah, intebe se bagiye kuzivugurura, bari kuzikora neza tu, si ubizi zirahari ariko. Okay. Nakoze turi kumunga, bimeze bite? Ntabwo chéri wawe. Ah, kuba wigirira iki? Gira hino ariko. Oya. Oya, nari. Oya chéri wawe. Gira hino ariko. Nshaka kuba mpagaze hano. Eh, Nari nkumbuye kukureba gusa. Nabi. Bebe, urabona intebe zanjye bagiye kuzikoresha, sibyo? Reka njyewe mwereke aho twicara. Hehe? Turi turuhuke. Hehe? Sibyo? Hehe? Vayo makwereka. Yambwira ariko. Vayo makwereka. Nyine hehe? Ku gitanda tu. Eh. Sibyo? Hehe? Ni iki nyine? Nyine hehe? Ubu iki? Ku gitanda. Oya. Hasi ho ntabwo uba Oya ushaka. chéri, nabona wajya ku gitanda. Ntabwo uba ubona n'ukuntu mba nifunze. Oya, ibyo birakurara, urajya ku gitanda pe. Reka reka. Oya. Tuganirire hano, niba udashaka reka nitahire. Ah, baby, nivugiraga abantu. Nivugiraga ntabirenze. Ntari tuganire tu. Sibyo? Eh. None se bébé, ndamvamo gutya gusa nta n'akabizo ura? Ntako ndaguha. Reka reka. Ko numva se wabigize ibyada? Ah bébé, nta nubwo uzi ko ndi n'imfubyi koko? Wankoreye geste ukankorera umuti ukareka kumfusha ubusa. Umva chéri, kugusura ntibivuze gusomana. Kuba naje hano kuba kugushimisha. Ah bébé, wambabariye ko ndi imfubyi koko? Wambabariye ukansoma koko ko ndi imfubyi? Chéri, kuba uri imfubyi sivuze kugira ngo ujye mu zo ngeso mbi. Aho kuba uri imfubyi wagakwiye kuba intangarugero mu bandi. Chéri, wambabariye kamwe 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 gusa, mbabarira ukame kamwe gusa, ndakwinginga, mbabarira ume kamwe akabizu kamwe gusa, kanuru gatoya kamwe gusa. Chéri, ushaka kamwe? Aka. Kamwe? Aka. Aka kamwe. uransaba? Kamwe gusa, kamwe gusa. Kamwe? Kamwe. Okay, ntawe ngiye kukaguha. Ah bébé, ngagira tugire rimwe, sibyo? Bose turapfuye. Chéri, naho utaha. Ibi ni ibikira aha nta nubwo washyira iki gihe gusa yirutse agiye.